Reka ngushimire wowe ukomeza gukurikirana ibiganiro bya Master G TV nk'ibisanzwe. Uyu munsi hano ngiye kubereka uburyo ushobora kuba wafata telefone yawe, noneho ukaba wadownloadinga Telegram, ndetse wamara kudownloadinga Telegram ukaba wayishyira muri telefone yawe. Nkwibutsa ko Telegram nayo ari application bahuriraho, cyangwa se bahuriraho bacata cyangwa se baganira. Nawe wayifungura muri telefone yawe ukayitunga. Iyi application ibamo amagurupe menshi, ibimeze mbese ibigiye gusa nka WhatsApp, kuko nawe wandikiraho n'abantu bisanzwe ufitiye nimero. Kadutangire, ngiye kukwereka uburyo wayinstalla muri telefone yawe, nicyo tugiye guheraho. Uzaza numara kuyidownloadinga, umaze kuba muri Play Store, izaba isa gutya, imeze gutya. Noneho numara kuyiza uyikandeho, tugiye kuyinstalla muri telefone yacu. Uzaza uhita ukanda hano kuri start, ahangaha start messaging. Start messaging icyo uzahita ukanda. Noneho ubu tugiye gutangira, noneho tugire ute? Tuyishiremo. Uzahera hano, urabona ko hano bahise badusaba igihugu, country. Hano bazahita badusaba igihugu, hano hambere tubanze dushyiremo igihugu cyacu. Tuza hano ukajya mu ishakiro, ukandikamo Rwanda gutya, ugahita ukibona, ukagiselectinga. Noneho ugahita uza hano hasi ugashyiramo nimero zawe. Wenda kadushyiremo nimero, dushyiremo wenda nimero zacu gutya, dushyiremo nimero zacu. Noneho uhite ukanda hano aho bita, uhite umanuka, uhite ukanda hano kano kamenyetso k'agaflèche kerekeza iburyo, uhite ugakandaho. Yes, numara kugakanda uzahita bakwereka amagambo ngo "yes or edit". Uzahita uza aka ngaka niko uzakandaho ka yes, uhite ugakandaho. Numara ugakandaho bahita bakwereka akajambo bita "continue". Iyo ni aka, uhite nako ugira ute? Uze ugakandeho. Numara ugakandaho bazahita bakwereka ahantu hameze gutya. Ahantu hameze gutya harimo aya magambo abiri. Uzahita uza ukande kwa aka kambere, niko uzahita ukanda allow, uhita ugakandaho. Noneho utegereze gatoya turebe ukuntu ibintu bimeze. Tugiye gufungura iyi application bita Telegram. Aha ubwo urabona ko tayari ahantu ize tugera, bisaba twohereza ko bisaba tubwira ngo "Please enter a code you have sent to your email". Ese tuvuga ati shiramo code twohereje kuri email yawe. Ubwo tugiye gusubira inyuma gato cyane, uraza witondere iyi video neza. Turaza dusubire inyuma gato, tugiye kujya muri email yacu. Noneho email turebe, noneho ya code bagize ute? Batwoherereje, turebe. Nitumara kuyireba, tumara kuyireba hano muri ya email yacu, tumara kureba ya code batwoherereje, kadusubire tujye kureba muri ya code turebe. Aha turebe noneho ya code bagize ute? Batwohereje kuri ya application yacu. Aha urabona ko ya code dore ngiyi hano. Aha 82600. Urabona ko ya code ngiyi, twe tuyikopiye. Noneho dusubire inyuma. Yes, dusubire inyuma tuyikopiye. Nitumara kuyikopiya, 82, twandika 82600. Yes, urabona ko ari ngiyi. Tumara gukopa, noneho tujya ku rubuga rwacu rwa Telegram. Ubu twamaze gufunga noneho konti ya Telegram. Niba wari ufiteho abantu cyangwa se inshuti, urabona ko nanjye nsanzwe mfiteho intuza yanjye, groupe bita Master G, dore ngiyi. Urabona ko nayo ihari. Ni ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Nawe uzasanga abantu benshi, niba ufitiye, hari abantu ufitiye nimero, uzasanga nabo bagira uru rubuga rwa Telegram banarukoresha. Umuntu nabo muzajya murachata nta kibazo, ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye, nawe urufite warukoresha. Yes, ushatse wanashyiraho n'ifoto, naho biba bikunda. Uhita uza ugakanda hano ku ifoto ahangaha, hano kano kamenyetso kari hano hasi, dore ni kano akangaka kameze nk'ifoto, dore ngaka aka. Urabona uhita ugakandaho, urabona ko ifoto tayari irahari. Uhite wifoto cyangwa uhite ushyira ifoto ye kuri status. Ubona ko amafoto yo rwose, amafoto yo arahari. Ushaka ifoto wenda, ni urugero, uhita ufotora ifoto ushaka, numara kuyifotora byaterwa, ariko noneho ube wagira ute, ube wanayishyira kuri status yo kuri Telegram. Wibutse ko wari ufite ikibazo cyo kuba wafungura Telegram, ndagufashije kandi uvuye hano umenye, ubimenye n'uburyo wafunguraho konti cyangwa se uburyo wafunguza Telegram account. Rero niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel ya Master GTV, nkwibutsa ngo komeza ukande subscribe, kanda subscribe kugira ngo ukomeze kubana nanjye ahantu hose, mbese tube turi kumwe. Ndagenda nkugezeho ibintu byiza by'ingenzi, kandi namwe murabizi ko mbakundira ko cyangwa se munifuza ko munshimira cyangwa se menya ko turi kumwe, ariko wakanze like, ugakanda like, ugakanda follow, ugakanda subscribe, ugakanda na share, mbese nkamenya ko turi kumwe. Ndetse ukagera muri comment ukanenga ibyo nkora, ukavuga ati "Hano ntibigenda neza", nabyo biramfasha ko mpita menya ese ni igiki nakosora, ni igiki nakora. Yes, mbese namwe mukaba mwamfasha rwose. Ndabashimiye, duhise gura muri tips zigiye zitandukanye zikurikira.